Ubwonko wamara kubumukuramo ukabushyira mu wundi muntu. Surgery ഇതിനെക്കുറിച്ച് എന്തെങ്കിലും ഒരു വിവരണം നൽകി. Icyo nicyo kintu nshaka ngo tuganireho, dogita. ഇത് സാധ്യമാണോ? Ese ubundi birashoboka yuko wabaga umuntu ukamukuramo ubwonko ukabushyira mu wundi? തീർച്ചയായും സാധ്യമാണ്. Birashoboka cyane. 1818-ൽ തന്നെ body to Kuri iyi si ya Nyagasani, gutanga amaraso byatangiye kubaho mu mwaka w'1818. Body blood transplantation നടത്താൻ Nibwo bwa mbere guhererekanya amaraso byabayeho kuri iyi si. തുടങ്ങിയിരുന്നു. ഇപ്പൊ നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ Muri iyi minsi tugezemo, transplant എല്ലാം umuntu kuba yatanga impyiko, സാധാരണയാണ്. Agatanga umutima we, ഇപ്പൊ ni ibintu bisanzwe mu buzima bwacu bitewe n'uko twamaze kubona yuko bishoboka. ഈ brain transplant surgery Natwe rero twakoze isuzuma ryacu, dufata ubwonko bw'inkende, ധാരാളം കുരങ്ങുകളിൽ tubushyira mu yindi nkende. പരീക്ഷണം നടത്തി Birangira ya nkende dushyize mu bwonko ibayeho kandi iba neza. വിജയിച്ചിട്ടുണ്ട്. ഗവൺമെന്റ് അനുമതി നൽകുകയാണെങ്കിൽ Niyo mpamvu natwe dutegereje igihe cyose leta izaduhereza uburenganzira. മനുഷ്യരിലും ഇത് ചെയ്യാൻ കഴിയും. Iri suzuma ryacu tuzarikorera ku kiremwa muntu. ഹാർട്ടും കിഡ്നിയും ഒക്കെ അങ്ങനെ മാറ്റാം. Umva dogita, Doctor. ingingo wari umaze gutanga uvuga yuko umuntu ashobora gutanga umutima we, agatanga impyiko, ibyo ndabyemera, ni ibintu tumenyereye tuzi. പക്ഷേ brain Ariko മാറ്റുന്നത് കൊണ്ട് iyo ngingo yo kuvuga yuko umuntu ashobora gutanga ubwonko bwe, മനുഷ്യർക്ക് എന്ത് പ്രയോജനം ntabwo ndi kubyumva neza. Dogita, dusobanurire. ഉള്ളത്? നമ്മുടെ ഗണിതശാസ്ത്രജ്ഞൻ Umva wa munyamakuru we, രാമാനുജന്റെ brain ibaze turamutse dufashe ubwonko bw'abahanga bagiye babaho, urugero rw'umugabo wari uzi imibare cyane bitaga Ramajumananiro cya wa mudogiteri ushobora kubaga umuntu akamukuramo ubwonko akabushyira mu wundi muntu. Abagabo bari hano. വിജയുടെ മരണശേഷം അവന്റെ സ്വത്തിൽ എനിക്ക് Nyuma y'uko Vijay azaba amaze gupfa, 50% by'umutungo we wose afite 50%. bizahita biba ibyanjye. രണ്ടുപേർക്കും Namwe 50 gasigaye muzakagabana, umwe azafata 25, undi nawe afate 25%. 25% each. Kumba abagabo bari hano bari gupanga kwica bosi bakiri. Murebe ukunda abakozi batugira ishyamba. Too risky, man. Ni ibyago man turi kwiteza. Risk ഇല്ല. Ibi reka tuzabikorere Dubayi, nzahava ryari? എന്റെ പെരുമാറ്റം പോലെ ഇരിക്കും. Wa mwana we, kugira ngo uve hano bizasaba uko uzaba witwaye. Niwitwara neza niwo bazakurekura. പോകുന്നത്. അപ്പൊ എന്റെ അനിയത്തിയെ കാണാൻ പറ്റില്ല സാറേ. ഇവിടുന്ന് None se ndabona mushiki wanjye gute, nyakubahwa? നിനക്ക് പുറത്തു പോകാനൊന്നും പറ്റില്ല. Ntabwo byashoboka yuko uva hano, wa mwana we. Niba ushaka guhura na mushiki wawe, uzamusabe aza gusure. എന്റെ അനിയത്തിക്ക് Ibaze, umwana nta nubwo azi ibibera muri gereza. Umwana ari kubaza ba fandi ati: "Nyakubahwa, ndaje kureba mushiki wanjye ryari?" Fandi akamubwira ngo ntabwo byashoboka yuko uva hano, ahubwo niba ukeneye ko mushiki wawe akubona, muhamagare agusange hano. Mu yandi magambo, uyu mwana nta nubwo azi ko ari muri gereza, ni umwana muto. Mureba amata umusore we. Reka manze ngubwire sasa, wumva amagambo y'umupolisi. Namwe Banyarwanda, aya magambo bafashe. Umva amagambo sasa y'umupolisi: wa musore we, hano hanze hari abagabo benshi bameze nka Sodari. Sodari ni wa mugabo wari warashimuse mushiki we akamwica. പുറത്തുണ്ട്. Hano hanze hari abagabo benshi babi. ഇനിയും കൊലപാതകങ്ങൾ ചെയ്ത് Ntuzigere ugerageza kongera kwica umuntu na rimwe, നിന്റെ ജീവിതം kubera ko uzaba wangirije ubuzima bwawe. നശിപ്പിക്കരുത്. ഇനി ഞാൻ തെറ്റൊന്നും ചെയ്യില്ല sir. Yego nyakubahwa, sinzigera mbikora. കഴിഞ്ഞ ഞങ്ങളെ മറന്നു Umunsi wageze hanze, Satiya, പോകരുത് സത്യ. ntuzigere wibagirwa yuko time വേണമെങ്കിൽ hari abapolisi. Ubyumve neza, umunsi wageze hanze nitumara kugusohora, ntuzigere wibagirwa yuko hari abapolisi bashinzwe kurenganura abarenganye. ധൈര്യമായിട്ട് ചോദിച്ചോ. Kandi nugira umwaka ukagaruka hano muri gereza, ntuzigere unsaba ubufasha. Muri iyi minsi abagabo ubwacu biragoranye kuba twakwita ku bagore bacu kugira ngo tubabonere ibyo kubahahira. ഇല്ല ഉള്ളത് Ibaze kuba noneho warasize mushiki wawe, noneho ari n'igitsina gore. Wibaze uburyo byagoranye kugira ngo atangire kwigwanaho, arebe uko yabaho hano hanze. Natwe abagabo ubwacu biri kuducanga guhahira abagore. Ibaze mushiki wawe yasigaye ari imfubyi. ഒരു പെൺകുട്ടി. Urumva atarababaye cyane? നിങ്ങളുടെ അനിയത്തി ആയിക്കോട്ടെ. ഈ Wareka nkakubera mushiki wanjye. പക്ഷെ ആളൊരു പെങ്കോന്നല. Ushobora kubaza inspector ugasanga ariwe ushobora kubaza ahari, ariko ikibazo cya inspector, akunda abagore. എന്താ തമാശ? We urimo uranginisha. 20 വർഷം മുമ്പ് കാണാതായിട്ട് Mushiki wawe abuze ashize imyaka. നിനക്ക് നഷ്ടപ്പെട്ട റാണി അന്വേഷിച്ചു Wa musore we, urimo urashakisha mushiki wawe bita Rani, mushiki wawe wabuze kera ukiri muto. എന്നാൽ കഷ്ടപ്പെടാതെ സമ്പത്ത് നിന്നെ Gusa wa musore we, wabonye ikibwirwamanakazi bita Lakshmi. തേടി വന്നിരിക്കുന്നു. Ukibona utagishatse n'umunsi n'umwe, ariko urakibona. Uranyumva neza? സാധാരണ മനുഷ്യനായിട്ടല്ല Hari ikintu gikomeye cyane cyatumye uvuka, wa musore we, നിന്റെ ജനനം. Ukaza kuri iyi si. ഈ സാധുക്കളായി ഇവരുടെ മുമ്പ് Uruhare runini rw'aba baturage, wa musore we, നിനക്കും പങ്കുണ്ട്. Ni wowe urufite ahazaza h'aba baturage. Ni wowe uzamenya ngo aba baturage bazabaho ute. നീ വിചാരിക്കുന്നത് പോലെ മനുഷ്യനായിട്ട് Wumva amagambo. വേണം സ്വാമി ഈ സാധുക്കളായി Uruhare runini, wa musore we, ജീവിതത്തിൽ നിനക്കും പങ്ക്. Rw'ahazaza h'aba baturage b'abakene bari hano ni wowe urufite. വിചാരിക്കുന്നത് പോലെ ജീവിക്കാൻ Nuramuka ukomeje gukora wowe ugakora ibyo ushaka mu buzima bwawe gusa, ഇവരെയൊക്കെ ആരാ നോക്കും? Urumva ari uzita kuri aba baturage? നിന്റെ സഹോദരിയെ പോലെ Abakobwa benshi ibihumbi n'ibihumbi bameze nka mushiki wawe bitarani 1000 babayeho ubuzima bubi ഇവർ ngubwo uri kubona bano baturage bari hano babayeho. കണ്ണീരും കഷ്ടപ്പാടും കാണുമ്പോ Ubu ngubu bamaze kubona agahinda n'amarira y'aba baturage baryamye aha ku mihanda, wabonye ubuzima babayeho. വിഷമം തോന്നുന്നു. Ubundi ni ukubera iki bikubabaje? Ni ukubera iki bikubabaje, wa musore we? വെച്ചാ Impamvu bikubabaje rero, wa musore we, ni iyihe? Ni iyi. നിനക്ക് അവരുടെ വേദന അറിയാം. N'umuryango wanjye, കുടുംബത്തോടൊപ്പം ndavuga umugore n'abana, സന്തോഷം ndamutse nifuje kuba ndongera gukora na rimwe mu buzima bwanjye. Wumva amagambo y'umusore sasa, ati kano kanya njyewe n'umuryango wanjye turamutse tubayeho ntitwongere gukora na rimwe ngo dukore n'igiceri cy'100, ത്തോടെ ജീവിക്കാൻ പറ്റുമെന്ന് ayo mafaranga mfite kuri konti yanjye nayarya igihe kingana iki? ഒന്ന് കണക്ക് നോക്കി പറയാം. Ndagira ngo ubinteranirije umbwire ngo nayarya igihe kingana iki. Mana yanjye, ndaza gukenera imibare ya wa mugabo wa mbere mu gihugu z'imibare, Ramajamu. Ako kanya yaraza akora imibare agereranije amafaranga umusore afite. 10 ലക്ഷം വർഷം സാറേ. Nyakubahwa, ubuzima bwawe bwose, kabone n'ubwo waza buri mwaka urarya miliyoni 10, wazarinda gupfa na ½ cy'amafaranga utunze utakiriye ngo ukimare. Umva amafaranga umugabo afite, ati nyakubahwa, uramutse ugiye urarya miliyoni 10 za buri mwaka, wazarinda gupfa wowe n'umuryango wawe amafaranga yawe ½ mutari mwana kirya ngo mukimare. Umugabo ni indyarya, agira icyo afungura akazisho. Chief Minister arakanuye, Chief Minister arakanuye, aramwitegereza, aramwitegereza. Dore umusore ahandi ataha. ഗോപാലെ, അന്ന് Gopali we, ഇവർക്ക് വേണ്ടി phone ചെയ്തപ്പോഴേ എവിടെയോ ഒരു കുഴപ്പം. Ndimo ndiyumvamo bitandukanye. അവന്മാര് തന്നെ ക്രിമിനലാ. ഇവൻ അവന്മാരെല്ലാം നടുകടലിൽ കൊന്നിടണമെങ്കിൽ ഇവൻ Bari abantu kuba bapfuye ari batatu, ubwabo bari abanyabyaha. സമയം നല്ലതാ. അതേ സ്ഥലത്ത് തന്നെ വിമാനവും വീണു. Mbega uburyo uri umusore w'umunyamahirwe Gopal, നീ കുറച്ചു നേരം പുറത്തേക്ക്. kuba utari uri muri randeki. Niko Gopali, genda, turaza kubonana. Niko yari ariho ukibaza ngo byagenze bite. Case വാദിക്കാൻ വക്കീലില്ല. Niko wa musore we, kutigeze uzana umwavoka nkakuburanire? ഇല്ല sir. Oya nyakubahwa, nta mwavoka nigeze nzana hano. അതെന്താ? Kubera iki utigeze uzana umwavoka nkakuburanire? നിങ്ങൾക്ക് കേസ് വാദിക്കാൻ വക്കീൽ Urashaka kwigira muri uru rubanza ngo uruburane? ഞാൻ ആരാണെന്ന് പറയാൻ Nta muntu n'umwe nari ngeneye, nyakubahwa, ഒരാളെന്തിനാണ് sir? kuko nta muntu n'umwe wababwira ijambo ndabibwirira. എന്നെക്കുറിച്ച് എന്നേക്കാൾ നന്നായി ആർക്കും അറിയാം. Ndetse nta n'umuntu unzi kunsumbya kurusha uko niyizi ku ruhande rwanjye. ഒരു വക്കീലിനെ വെച്ച് ഫീസ് കൊടുക്കാൻ എനിക്ക് Ntabwo nabona ubushobozi bwo kwishyura umwavoka. കഴിവില്ല.